reka ngusuze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane udahwema kutwereka ko ubana twumunsi ku munsi ahorereye hose waba uri mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se uranze igihugu cy'u Rwanda reka tukwifurize gukomeza kugubwa neza nanone reka tubonereho kuguha ikaze muri iyi nkuru ya none cyutse mukundwa rero nyemerera turebere hamwe izi breaking news natwe namakuru arimo aratugeraho muri kano kanya ni inkuru yica mugongo ikomeje kugenda igarukaho cyane mu karere ka Nyagatare aho umusore w'imyaka 19 yishwe aciwe umutwe muri wowe ushobora kubise wibaza ibibazo byinshi kabibaje tese uyu musore nyuma yo kwicwa aciwe umutwe ababa bakoze iki cyababaje kuba batabwa muri yombi cyangwa se anti baba bari bafatwe se nyuma yuko uyu musore yicwa aba hakozwe iki ese ubuyobozi bw'akarere ka Nyagatare bwa butangaza iki akurupfu rw'uyu umusore tugusaba n'ukudutega amatwi ndukagera ku musozo w'inkuru kugira ngo uze gusobanukirwa neza iby'uru rupfu rwababaje abatari bacyano muri kano karere ka Nyagatare iyi inkuru ikomeje kugenda igarukaho haba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye natwe rero tukaba tuje kugira ngo tukugezeho iyi nkuru ikomeje kugenda ibabaza abatari bacyano muri aka karere ka Nyagatare bitewe n'aya mahano yaje kuba yakorwa bikarangira uyu musore w'imyaka 19 aje kwicwa ndetse bakamwica bamuciye ye umutwe aho bamwe mu baturage muri kano karere ka Nyagatare bakomeje gutangaza ko ubu ngubu ari ubugome bw'indenga kamere ndetse ibi bikomeje kugenda bifata indi ntera dore ko uyu muntu wishwe muri kano gace ari umuntu wa kane bikaba byababaje abantu benshi rero muri kano karere natwe tukaba tuje ngo tugusasanure tukugezeho idonido yajya makuru akomeje kugenda ababaza benshi muri aka karere ka Nyagatare niba ari ubwa mbere natwe rero reka tubanze tugusabe ukande kuri sabone cyangwa se subscribe niho wajya gukanda ku nzogera kugira ngo tujye dushyiraho amakuru notification ujye uzibona uri mu ba mbere inkuru zacu ujye uzikurikirana gatanu kuri gatanu kurashya cyangwa se partage aya makuru yasangize inshuti n'abavandimwe ikindi ntiwe bagiye gukora like ujye asura muri comments usiga igitekerezo cye kuko nacyo ni ingenzi cyane byuzu bishimiritse n'ibyo nabyo ubinenge kugira ngo tubone uburyo dukosora tujye tukugeza amakuru acukumbura ngo ubuhanga amakuru acukumbura ngo ubushobozi ndetse amakuru uyizewe cyane nk'uwayikaz uko twari tubikomojeho ni inkuru ikomeje kugenda igarukaho cyanditse intababaza abatari bakiya mu karere ka Nyagatare aho ubugizi bwa nabi bikomeje gufata indi ntera umusore w'imyaka igera muri 19 akaba yaje kwicwa aciwe umutwe aho bamwe mu baturage bakomeje gutangaza kuba ari ubugome bw'indenga kamere ndetse abaje kuba bakora ibingibi bakaba bafatwa ndetse bagahanirwa iki cyaha baje kuba bakora dore ko amwe mu makuru twaje kumenya ruko harabaje kuba batabwa muri yombi n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ribara mu gihugu cy'u Rwanda bakaba bakurikiranwa n'uburyo kugenda bakorwaho iperereza kugira ngo habe hamenyekana niba koko aribo baje kuba bakora kino cyaha ubwicanyi ngo bukaba bukomeje kugenda bufata indi ntera hano muri kano karere ka Nyagatare by'umwihariko ahangaye iki cyariro cyaje kuba cyabera ngo akaba amaze gupfira abandi bantu bagera muri batatu uyu muntu wapfuye nawe ngo akaba ari uwa kane wiciwe aha hantu nkuko amakuru akomeje kugenda bigaruka umusore uri mu kigero cy'imyaka 19 y'amavuko wakorera ubucuruzi buciriritse murenge wa Musheri mu karere ka Nyagatare akaba yishwe n'abagizi ba nabi bamuciye umutwe nyuma yo kwicwa urwego rw'ubugenzacyaha RIB rukaba rwahise ruta muri yombi abantu bagera muri babiri ndetse aba babombi batawe muri yombi rero ngo akaba aribo bakekwaho kugira uruhare muri uru rupfu rw'uyu umusore abaturage hano muri kano karere ka Nyagatare bakaba bakomeje gutangaza ko aba batawe muri yombi bakorwaho iperereza ku buryo bwimbitse dore ko hamaze kuba hakwicwa abantu bagera muri bane rero bakaba bakomeje gusaba ko urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rwakomeza gukora iperereza bantu bafashwe byaha bahama bakaba bashyikirizwa ubutabera bagahanirwa iki cyaha baje kuba bakora dore ko ari icyaha cy'indengakamere
nyuma y'urupfu rw'uwo musore wacururizaga mu gasantere kazwi nko muri gatandatu rukaba rwamenyekanye mu masaha ya saa yine za mu gitondo kuri wa kane tariki ya 25 Nyakanga umwaka w'2024 abatuye muri ako gace basabye ubuyobozi guhagurukira iki kibazo cy'umutekano muke bitewe nuko bavuga ko mu bihe bitandukanye hamaze kwicwa abantu bagera kuri 4 barimo n'uwo bakeka ko yishwe muri ijoro ryo kuri uyu wa gatatu rishyira ku wa kane tariki ya 25 Nyakanga umwaka w'2024 umwe mu baturage yagize ati uyu wishwe ni nk'uwa kane ibyo byose bikaba bigaragaza ko ari umutekano muke ukomeje kugenda ugaragara muri uyu umurenge wa Musheri undi nawe akaba yagize ati muri make muri aka gace ntabwo ari ubwa mbere hagaragaye ubwicanyi nk'ubu ngubu hari n'undi bigeze kwicira muri gatandatu undi bamwicira ku baporoso arimo gutaha ava ku kazi kuko yakoraga ku cyuma agisya ibigori cyangwa se gisya imbuto mubonzi uyu akaba baye wa gatatu ubuyobozi bwa kabigize mu ruhare abantu bakora ibyo bagafatwa cyangwa se bakaba bafatirwa indi imyanzuro ni inkuru rero ikomeje kugenda igarukwaho waba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye abantu benshi hano muri kano karere ka Nyagatare by'umwihariko muri uyu murenge wa Musheri aya mahano yaje kuba yaberamo bakaba bagize igisa n'ihungabana bitewe n'ubu bwicanyi bukomeje kugenda bufata indi ntera muri uyu murenge wa Musheri abaturage bavuga ko uretse abantu bamaze gupfa bazira abagizi ba nabi mu murenge wa Musheri hari ikibazo cy'ubujura buciye icyuho bukomeje gufata indi ntera ndetse ibingibi akaba aribyo bikomeje kugenda bigarukwaho cyane kubera ko biri guteza impfu za hato na hatoya umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Musheri Ndamajyandire aganira na BTN dukesha iyi nkuru yavuze ko abantu bane aribo barimo gukorwaho iperereza kugira ngo abe hamenyekana niba bagize uruhare mu rupfu rw'uyu umusore wari umucuruzi wakoreraga ubucuruzi buciriritse hano muri uyu murenge wa Musheri kuko nibigaragara ko bafite uruhare mu rupfu rw'uyu umusore bari buze kuza kuba bashyikirizwa ubutabera bahanirwe iki cyaha Umurenge wa Musheri abawutuye bavuga ko ugaragaramo insoresore zirara zigenda bagakeka ko arizo zabajujubize zibiba zikanatobora amazu y'abaturage bawutuye ni nkuru rero ikomeje kugenda igaruka muri kano karere ka Nyagatare by'umwihariko ko muri uyu murenge wa Musheri natwe tukaba twari tuje kugira ngo tugeze update z'iyi nkuru ikomeje kugenda ibabaza abatari ibake niba ari ubwa mbere ubanye natwe reka twisere ukanda kuri sabone cyangwa subscribe niho wajye gukanda kunzogera kugira ngo nitujye dushyiraho amakuru notification ujye uzibona uri mu bambere inkuru zacu ujye uzikurikirana gatanu kuri igatanu kurashya cyangwa se paritaje amakuru yasangiza inshuti n'abavandimwe ikindi ntiwibagirwe uko like ujye hasa muri comment wasiga igitekerezo cyangwa kuko nacyo n'igenzi cyane ibyiza ubishimiretse n'ibi nabyubinenga kugira ngo tubone uryo dukosora tujye twigeza amakuru acu kumburanwa ubuhanga amakuru acu kumburanwa ubushobozi ndetse amakuru yizewe cyane wakoze kuba natwe rero ciao ciao bye bye amakuru naka agaruka.